Dutangiranye mu biro harimo umugabo n'umugore ubona barimo barasomana bashaka no gusambana, ariko nyuma yaho gato hahise hinjira umugore urimo uragenda ucuruza sanduwice, ariko uwo mugore yaraje kureba uyu mugabo uri kumwe n'uyu mukozi bakorana. Noneho akimara kwinjira muri iyo kampani uwo mugabo wiwe akoramo, ahura n'umukobwa nawe ukoramo, aramurembuza ati ngwino, aragenda amugurisha kuri iyo sanduwice. Noneho bakimara kubibona, uwo mugabo yumva ijwi ry'umugore we, akiryumva ahita asohoka yirukanka, asanga ni wa mugore wiwe ufite sanduwice, ahita agenda aramufata, aramusunika, amubwira nabi ati ni gute wacuruza ibintu nk'ibyo ngibyo, ati uba urimo urasebya, ati njye ndi umuntu ufite amafaranga, njyewe ndi umukire, ntabwo mberanye n'umuntu ucuruza agataro. Umukobwa nyine umugore biramubabaza. Noneho wa mukobwa wari wamuguriye sanduwice nawe aravuga ati ariko se kubera iki urimo urakora ibintu nk'ibyo ngibyo utuka nabi umugore wawe, ati kano ni akazi, ati reka kwivanga mu bintu bitakureba, bino ni ibyanjye n'umugore wanjye, w'ibyo ntabwo bikureba. Noneho hashize umwanya muto, wa mugore wari urimo urashaka gusambana n'uyu musore, noneho nawe araza ubona ameze nyine nka bosi wa kampani, araza asanga nyine barimo baratongana, asanze barimo baratongana, arabareba nawe asuzugura uwo mukobwa wicururizaga sanduwice. Uwo mugabo abwira nabi uyu mugore ucuruza sanduwice, amubwira nabi ati reba n'icyo gipira wambaye, ati gutya na gutya, sinkushaka, sinzongere kukubona. Umugore agira umujinya arasohoka, akimara gusohoka noneho wa mugabo agumana na wa mugore uko bakorana ndetse na wa mukobwa, ubona nyine barimo barabwirana nabi ati wowe urivanga mu bya famiye yacu gute, urivanga mu by'umugore gute, ati wajya ureba ibi kureba. Ba bandi rero barongera baragenda, noneho umugore ucuruza sanduwice asohokana umujinya mwinshi, murabibona ukuntu yasohotse ameze. Akimara gusohoka ahita agongana na bosi w'iyi kampani, bya bintu bya sanduwice, bya bisanduwice byose yari afite byikubita hasi. Umukobwa arababara cyane, aravuga ati kubera iki bino bintu ukoze? Undi nawe ati ni wowe wari urimo urihuta. Umugabo arunama arabimutorera, ubundi arabimuha. Noneho baraganira, aramubwira ati urimo urarira, ati nta kibazo, ese banze kukugurira, uvuye muri kampani banze kukugurira. Umukobwa ntiyagira ikintu amubwira, atazi ikintu ibintu amaze gukorerwa muri iyi kampani yabo, muri iyi nyubako amaze gusohokamo. Umugabo areba agahinda umukobwa afite, akimara kukareba akuramo amafaranga, ese bino byose nabigurira angahe, naguha angahe? Umukobwa aramwihorera ati byihorere, byihorere rwose nta kibazo, ndagenda mbigurisha ahandi ho. Yamuntu aravuga ati ho reka reka reka, ntabwo bikunda, ntabwo byakunda. Amuha amafaranga, akimara kumuha amafaranga umukobwa aragenda. Akimara kugenda wa mugabo nawe arinjira, yinjiye rero akubitwa n'inkuba, yumva ibintu ntibimeze neza, akireba asanga wa mugore wiwe ari kumwe na wa mugabo wa wa mugore ucuruza sanduwice, baramwikanga, abona nyine ari ibintu barimo, arimo aramuca inyuma. Umugabo abona nyine aguye mu kantu, aganira n'umugore we n'ukuntu barimo baratungana, amuvuga ati ese we n'uyu mugabo vipi zanyu, ngo hoya, ngo uyu ni umukozi wacu, ngo turakorana. Baraganira, amuvuga ati ngiye gushinga irindi shami rya kampani, ati rwose sheri niwe mugabo ndagukunda kandi nawe urankunda. Urabona nyine ko umugabo we yari yabiketse ko umugore wiwe amuca inyuma, ariko nyine umugabo yabiketse, ariko umugore nyine ukabona arimo arashaka kubihisha umugabo wiwe, ukabona arimo aramwikuriraho utuntu, ubona ashaka kumusoma, ariko umugabo we arimo arabireba. Wa mugabo wundi nawe wa mugore ucuruza sanduwice bari basanganye barimo bikanze bosi, arimo arabareba, afite ubwoba, ubwoba bwinshi, muramubona ahantu ahagaze, murabona ko nawe afite ubwoba budasanzwe. Noneho rero ati byaje kugenda gute? Uyu mugabo akimara kubwira umugore we ko agiye gushinga iyindi kampani, ko abona iyi ngiyi itangiye guhomba, ati nutabikurikirana kampani yacu izahomba, ati rwose mugabo wanjye humura ndaje ndabikoraho, ngomba kureba uko byagenda kose kugira ngo kampani yacu nisubire inyuma. Ariko nanone mugabo urabona ko atishimye, ko nyine amaze gukeka ko umugore wiwe amuca inyuma. Noneho rero aragenda arahoberana, ariko nyine mbona umugabo we amuhobeye atishimye kubera yamaze gukeka ko umugore we amuca inyuma, arisohokera arigendera. Akimara kwigendera rero wa mugabo wa mugore ahita aza ati ese byagenze gute, yararimo arakubwira iki? Ati yararimo arambwira ngo agiye gushinga iyindi kampani, ngo ariko ntiyapfa kumenya ibyacu, ngo kandi mu bakozi navuze natanga ngo nahise mutanga, nakubwiye ukuntu uri umuntu mwiza, uri umugabo mwiza gutya na gutya, ngo muri iyo kampani yazaguhamo akazi. Ati rero reka twipangire gutya na gutya. Bo urabona bari bafite umupangu y'uko bashaka kuzasohora amafaranga, noneho bakigendera bakajya kubana ukwabo bombi, agata uwo mugabo we, undi nawe agata wa mugore wiwe ucuruza sandwich. Noneho bahita bongera barigendera, barishima barishima barishima. Noneho wa mugabo aza gutaha, akigera mu rugo asanga wa mugore wiwe arimo arikorera za sandwich, arimo aratwikorera, umugabo agashaka kuzimena, umugore nyine biramubabaza. Noneho umugore akaza kumubwira ati ngiye noneho tuzanatandukane, tuzake divorce. Umugabo noneho yumva umugore avuze ikintu ashaka, ati wow, ati ibyo bintu uvuze ni byiza cyane. Noneho umugore ararira, abura uko abigenza, abona nyine yacitse intege, ati rwose umugabo wanjye namuhaye amafaranga, twacanye mu bihe bibi, twanyuranye mu bihe bitoroshye, ati none abonye akazi, ni ibi ngibi arimo arankora, ntabwo azi ko kano ari akazi keza, ati kubera iki uyu mugabo wanjye adashaka kugaruka, adashaka kunkunda, ati ni ukubera iki kandi naritanze buri kimwe cyose ndakimuha. Ati rwose nyine urabona ko uyu mugore atishimye, arababaye, afite agahinda kenshi cyane, afite agahinda kenshi. Rero yarabonye afata akanuza kiwe, ashyiraho baga, aragenda arigendagendera. Akigenda ahita ahura na wa mugabo, wa mugabo nyine nyiri iyi kampani, umugabo wakoramo, barahura, umwe aramuhagarika aramubwira ati uracyanyibuka? Ati ndakwibuka cyane. Ati rero nagira ngo mushimire, ahita amuha ya sandwich, arayimuha ati rwose ibintu ejo bundi wankoreye byarashimishije, ahita amuha sandwich arayirya, ati rwose urakoze, nta funguro nari nafashe mu gitondo, ati ni ibintu byiza cyane unkoreye umunsi. Nyine urabona barishima cyane. Ati rero, ati hariya ntabwo nari narabikubwiye, ati rero ni njyewe bosi w'iyi kampani, ati ntabyo narinzi, ntabyo wari warambwiye nyine, ati ahubwo injiramo ugende ucuruze n'abandi bose bakugurire. Umukobwa aravuga ati rero ntabwo byakunda, nta ruhushya afite, ati ni njye bosi wa hano, ati injira nta kibazo na kino bakugira. Aragenda akinjira, akinjira aragenda, abona ibintu byose biratuje, agenda buhoro, agenda buhoro, agenda buhoro, akigenda asanga umugabo wiwe arimo arasomana na wa mugore wa bosi wa nyiri kampani. Umugore nta kindi yakoze, yahise akubitwa n'inkuba, amuhamagara mu izina, ati ni wowe urimo urakora ibintu nk'ibi, ati kubera iki wakabikoze? Umugore ashatse gusohoka, umugabo aba aramufashe, amufashe aramubwira ati rwose reka bino bintu tuze kuza kubiganira mu rugo, byihorere, reka rwose kugira umujinya gutya na gutya. Umugore agira umujinya byinshi, ati sinari nzi ko ari wakankoze ibi, ati burya niyo mpamvu wazaga umbwira nabi, niyo mpamvu wazaga ushihura, niyo mpamvu wazaga unkorera ibintu nk'ibi ngibi, ati ni wowe koko, ati ni wowe sanze uri muri ibi. Umugore agwa mu kantu, umugabo nawe agira umujinya, ashaka gusohora ku ngufu umugore wiwe, na wa mugore araza, bose bagira umujinya bashaka kumusohora. Noneho dore ukuntu byaje kugenda rero, wa mugabo yahise yinjira. Akimara kwinjira arinjira asanga bari mu kavuyo, ahita avuga ati kubera iki waba urimo urabwira nabi umugore wawe? Undi nawe aramubwira ati ko ndamubwira nabi kuko ni umugore wanjye si uwawe. Ati uyu ni umugore wanjye, ni urugo rwanjye, ati rero sinzi impamvu waza kuza kwivanga mu bintu bitakureba. Undi nawe aramubwira ati njyewe sinakoresha umuntu utubaha umugore wiwe, ati rwose si ibintu byiza habe na gato. Baratongana rero, umugore aza kugira umujinya asohoka yirukanka afite agahinda, afite umubabaro, agenda arira nyine bitewe n'ibyo yari amaze kwibonera amaso ku maso. Noneho wa mugabo wa nyiri kampani abwira nabi uyu mugabo ati kubera icyo wagakoze biriya bintu, kubera icyo ubwiye nabi umugore, uriya mugore ati nijye wari wamuhaye uruhushya rwo kuzana ibi ngibi hano, ati nanjye ni umugore wanjye, ati rero ntabwo uba ugomba kwinjira mu bintu bya famiye yacu. Baratongana rero na wa mugore wiwe, noneho w'uwo nyiri iyi kampani aramubwira ati ariko se kubera icyo urimo uravugira iyo famiye, ati ibyo birakureba, warebye ibikureba, bino bikurebaho iki? Umugabo nawe agira umujinya, aba nawe arasohotse. Ubundi rero wa mugabo n'uwo mugore bose baba aribo basigarana, wa mugabo nyiri kampani nabo baba barasohotse, hasigara abantu babiri baraganira ati ese turabigeza gute? Ati urabona ko batuvumbuye, ati twiga amayeri rero dushaka ku buryo tunyereza amafaranga twigendere tujye kubana. Barabipanga baravuga ati kugenda bakaguha 1,000,000 1,500,000 y'amadolari, ubundi ave muri iyi kampani, ubundi twigendere twigendere. Noneho wa mugabo aragenda abwira umusekereteri w'iyi kampani, aramubwira ati rero mabuja arashaka amafaranga 1,000,000 y'amadolari, ati kuko ayakeneye. Undi musekereteri aramubwira ati ntabwo byakunda, ayo mafaranga yabahaye kampani yahita ihomba. Noneho rero akimubwira ati oya mabuja arabishaka. Rero sekereteri aza kuyamuha, ariko wa mugabo nyiri iyi kampani yakurikiye wa mugore wa mugabo nyine wa mugore ucuruza sandwich, amukurikira, bakigera hanze nyine abaramubonye aramukurura baraganira, ati se ubonye ibiki ko usohotse mbona utameze neza, ko usohotse ufite agahinda, waba ubonye? Turi nawe aramubwira ati wapi nta kibazo kihaye, ati oya mbwira kuko ibyo nabonye ni byinshi, oya mbwira rwose. Atangira kumubwira uburyo nyine umugabo wiwe abona ashudikanye n'umugore we, atangira kubakeka ko bamuca inyuma, ati none se kubera iki ibyo bintu byihererana, kubera icyo ubasha kubibamo uko nguko bikagera aho bigera kuri ruriya rwego. Ubwo baramubwira ati rero buriya uzabeho kwihangana, witurize, ubyereke Imana yo mu ijuru gusa, witurize ubyihorera. Ati rero nawe ujye wihangana nyine ibintu nka biriya nubibona uvuga ati nyine kuno niko byashatse ko bigenda, reka mbyikuremo. Umukobwa abona uyu mugabo nawe arababaye, n'umugore n'uwo mukobwa nawe ucuruza sandwich nawe arababaye, bose barababaye, bigira inama rero y'akantu bagiye gukora. Aha bajya inama ati rero ngwino tujye inama natwe dutangire tubaneke. Noneho wa mugabo na wa mugabo w'uwo mugore ucuruza sandwich ndetse na wa mugore wa nyiri kampani baraganira. Noneho bababonye amafaranga, umugore wa mugabo ubona ko yataye umutwe, ategereje wa mugore ngo bacike bagende kuko batangiye kubavumbura. Wa mugore rero baraje afite igikapu kirimo ibintu byose nyine bagiye guturuka ngo bagende, na wa bafite na ya mafaranga mu ntoki batse, ndetse sekereteri nayo bagiye kuyacikana kugira ngo bagende batangire ubuzima bwabo bwiza. Ariko nyine bari kumwe baratandukanye, umwe yaratandukanye n'umugabo we, undi nawe yaratandukanye n'umugore wiwe, ubundi bajye kubana. Aha urabona rero baratangira bati ese turabigenza gute, turanyura hehe? Urabona nyine ko barimo baragambana. Noneho arasohoka, batangira kugenda bishimye, basohoka, bakimara gusohoka bagifungura urugi babona bahise bakubitana na wa mugore ndetse na wa nyiri kampani, bagwa mu kantu. Ati mugiye he? Babura icyo bavuga, batangira kujujurana, ati njyewe nari ngiye aha, ati twari tugiye hano hirya, ati hoya ahubwo mwebwe muri ibisambo. Batangira gutongana, ati rero muraza kumbwira ahantu mwari mugiye, munambwiye n'impamvu mwari munanyibye, byose nari nabimenye. Bakishe ubwoba, ati hoya rwose nta hantu twari tugiye, rwose twari tugiye gutembera, ariko rwose nta bindi twari tugiyemo, twebwe turi abakozi ba kampani, tuba turimo turagenda tuganira nyine kugira ngo turebe icyazamura kampani yacu. Ati wapi, ati kandi murabisobanura na polisi yahageze. Bakibivuga polisi nayo biraje iraza. Noneho umugabo aravuga ati rero mumbwire impamvu bino byose mwabitekereje, mwari mugiye kubikora. Ati umbwira ko ukuntu ibintu byagenze ndahita muha imbabazi, umwe nafungwe hafungwe undi. Uwo mugore aba arazamutse rero wa nyiri iyi kampani, aravuga ati n'uyu mugabo washutse yarambeshye gutya na gutya, arambwiye ngo tujye ducana inyuma, akambwira ngo tuzibe amafaranga ubundi ngo tujye kubana. Noneho umugabo nawe aratungurwa, yumva wa mugore atangiye kumuvamo. Umugabo nawe aravuga ati oya nawe niwe washutse gutya na gutya. Noneho aravuga ati bano bose rero baba babibwira polisi, bano bose mubajyane. Umugore aravuga ati none se ko kivuze ngo batujyane kandi twari nari nkubwiye ukuntu byagenze, nkubwira ko ari uyu mugabo washutse, kandi wari wavuze ko umuntu uri bukubwire utari mujye kumufunga. Ati hoya nimugende, waramemukiye namaze kukwikuramo. Ati mugende babafunge. Polisi irabajyana. Noneho wa mugabo na wa mugore ucuruza sandwich baragumana, barasigarana. Umwe rero aza kugenda n'undi aragenda. Noneho gusa asiga amubwira ati noneho uzambere umutangabuhamya, uzaze umunsi umwe tuzajya kwitaba, uzagende tugende tubashinje bitewe n'ibintu badukoreye. None rero buracya hashize igihe, murabona noneho hashize igihe, uyu ni wa mugore wacuruzaga sandwich, murabona noneho ko yasirimutse, murabona ko yambaye neza cyane, murabona ko yambaye agakanzu keza, murabona nyine ko afite asa neza nyine, wagira ngo si wa mugore wacuruzaga sandwich. Ajya kuri ya kampani, areba abakozi basohoka, ategereza wa mugabo aramubura, kuko yari yamuzaniye akabahasha. Aramutegereza, aramubura, ariko aza kuza gusohoka. Wa mukobwa yigeze kugurisha bag, aramuhagarika ati hagarara. Amuhagaritse rero aramubwira ati ese wa mubose wa hano ari hehe? Undi nawe aramubwira ati naho ari ahantu hatuje, amaze iminsi ataza muri kampani. Ati sinone wamushakiraga iki? Ati nibahasha naragira ngo muha. Ati none se nzayimuhe nta kibazo. Ati none se uzayingerezayo? Undi nawe aravuga ati rwose nzayigezayo ntugire ikibazo. Ati rwose nzabikora neza cyane 5 kuri 5. Umukobwa rero arayimuha, ubundi arigendera. Hano rero tugarutse, yari afite baga, yari afite n'ubundi sandwich nk'ibisanzwe, ayifite mu ntoki, yicara hano ku gatebe, aricara arimo aratekereza. Haba hatungutse umugabo nawe aramugenda amusatira, undi nawe abona ni wa musore nyine, ahita amuhobera ati nari narakuze, wari waragiye hehe? Ati rwose ahubwo banza umeze iyo sandwich, nari nshonje nta kintu nari nafashe mu gitondo. Ati none se byaragenze gute? Ati nari naragiye, ati numvaga afite agahinda, ati nukuri nari narakubuze. Ati rero umugabo aravuga ati none se ko numva twazaganira tukamenyana. Ahita amwereza ati dore nabonye na bwa butumire bwawe, nabonye yabahasha wanyoherereje. Ati yo yakugezeho. Ati cyane nyine urabona ko bishimye. Ati rero ndashaka kukumenya wese, nanjye ndashaka kukumenya. Nyine baraganira, baravuga ati tugombe tumenyane, barahoberana, ubona nyine ibintu bigenze neza. Bose nyine umva bari bafite ibikomere by'urukundo, umwe umugore yasanze amuca inyuma, undi nabasanga umugabo we arimo aramuca inyuma ku mugore w'uyu mugabo. Rero rwose ni hano rero dusoreje iyi nkuru yacu. Ese wowe iyi nkuru waba uyikuyemo iki? Ese ni izihe nyigisho ukuye muri iyi nkuru? Rwose niba ugiye gukundana ni Niba ufite umugabo cyangwa ufite umugore, rwose ibintu byo gucana inyuma mubihagarike, ahubwo nyine mwubake ubuzima bwanyu bugende neza cyane. Reka rero mbasabe murebe munsi y'amakuru, murebe munsi y'iyi nkuru, murabona ijambo subscribe, mukande kugira ngo nyine muzaze mucikwa n'izi nkuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Murabona ko ari story nziza cyane, murabona ko ari story z'ubuzima zabafasha. Murabona ko nk'iyi famille, nk'izi famille zahuye n'ibikomere byinshi cyane kandi bigiye bitandukanye, kandi bino ni ibintu bikunze kubaho cyane hirya no hino ku isi hagiye hatandukanye. Kandi ikindi, mwibuke kuduha ibitekerezo byanyu. Ewana, turashaka ibitekerezo, mutubwire ukuntu mwumvise kano gasobanuye. Se mwakumvise gute? Se murumva karyoshye? Se dukomeze zino nkuru cyangwa tuzireke? Ibyo rero nibyo twagira ngo tuganire. Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibane namwe.